Mwiriwe Kanefu. Mwiriwe Pastor. Ni amahoro. Yego ni amahoro. Uri kumwe se na Gwinikiza? Twari turi. Muri kumwe? Yego twari turi kumwe. Nkeneye ko mugera ngaha nimugoroba, nimugoroba mugera mu rugo iwacu ndabakeneye. Sawa turaza kuhagera. Sawa sawa urakoze. Se wakwahetse igikapu kuraja he? Ni imitwe noneho mfite. Ahangaha man, ahangaha ni ukubireba ukuntu bishira mu bwenge. Pastor man uzi iminsi amaze atwifatira. None uzi imitwe nizi. Dore. Niki none ugiye gukura. Aho kuragurisha si ibitenge. Ceceka. Dore. Ngiye kugira gutya. Ko ari iby'abakobwa. Banza ureke. Ngiye kugira gutya. Ikibazo nuko mfite ipataro. Kwiye gukora iki? Ugiye kwindura umukobwa. Wowe ceceka gusa urebe. Ndakwereka. None urasaze none amasaha. Ako waretse. Ipataro kiraboneka. Ubaye iki none? Ariko nabo bazazambara. Bandabo. Wewe cece kurebe, pastor agize iminsi. Yaratumenyeresha. Ushaka kumukora iki? Zoba. Ushaka kwindura umukobwa? Mfite n'imirundi. Dore. None ubaye idemu nye. Fata. Tureba ko atanyifuza. Ushaka pastor nono. Aranyenera se. Reka urebe. Wabonye? Nono wamuha umukobwa. Banza nicyo nkeneye. Mbese ukungiye koresha agapasiteri. Ndamuresha namarurebe. Azoza avugaga namubwira ngo nawe. Ntazonga kudufata. Azoza avuga azoza namubwira ngo pasiteri.